Batarabadivantiste batugendereye bateye intambwe bakaba bageza ndabizi tuvuye mu kanya hano saa 7 ziburi minota uburyo wenda gukora mu bwanwa byagoranye abafite bwinshi basunikaga cyane ariko ndagira ngo ndebe irareka ryanyu umuyobozi mu kanya yavuze abashyitsi batarabadivantiste bari hano bazamuri kiganza turebe batarabadivantiste abona ntabo abadivantiste se umunsi wa karindwi bo bazengurutse itorero ryacu bageze hano bazamuri kiganza bo barebe abashyitsi b'abadivantiste nguko gayo bararitswe nande ko ndewe abaruta ubwinshi abizera birubungu mwongere muzamure ndure si nguko ngayo imana ibahe umugisha abizera birubungu rero mufashe tubakire muri yazina dukunda Thank you.
Aba chiti batana batwandiste muzamuye mureba zamaye kuruka rwose. Turi ufatanye nawe mu foto y'umugoroba kuri YouTube rwose ndabona turaba turi kumwe. Si Arundi. Arundi. Mureka tubake kuri yasa dukunde. Imana igumugisha tute yanjye. Si abantu uko basakuza barishimye cyane. Yewe kada ndimo tawubandika bavuga kandi mukanya hanyuma muri uyu mugoroba tabaza ya Kristo yatubimuriye barakoze imana bumugisha muri uyu mugoroba reka nakire abakuru b'itorero baba bahari rubungo ari abatowe mu nshingano z'uyu mwaka ari mu nshingano z'umwaka ushize abakuru b'itorero bari hano bazamura ibiganza kugira ngo barebe rwose uwitwa umukuru w'itorero wese iki ni gitaramo mpuza bakuru b'itorero ni muri benshi ndabizi murabona ko iyo ni umukuru w'itorero mugenzi wacu rero ndagira ngo bizera mu Amerika iyo turi kumwe n'abayobozi b'itorero burya tuba dushyigikiwe turabakiriye ubwo n'abanyabyiciro bandi bose imana ibahe umugisha amen ariko se hano dufite korari n'ahariya dufite indi korari aha dufite korari intumwa z'umushake yavuye ku itorero rya Nyarugunga bahoze ku itorero rya Kanombe munari mu butumwa bwa Kanombe ariko ubu ku bw'umurimo wagutse bari gukora umurimo ku itorero rya Nyarugunga hariya hiryo hepfo azabikutegera hepfo iyo ugiye mubakiriye intumwa zo guhaguruka ntabwo bari muyobotse ntangaha aba bazi kandi babakiriye ubwo abatabazi nizere ko mutabakiriye korari ni kubishoborera ngo yitwa Redent yego iremuskus nigeze gusanga umuntu umwe ngavuye mu Bushinwa mugenzi wari mamubwira ati ngaho nigisha igishinwa ati kwanza tubasuhuza nyabati ndataramubwira ati bivuga ngo ni haho umugani rero wa ya teatira mu kabyagaju ntuza mubwira ati ujye uvuga dosantos ati birahagije namwe nzajya mvuga ridenti birahagije ibyo byo byo byari musukuzi byari ki muze kubyivugira baturutse munare kuvuga ubutumwa rusororo ikaba ari korari mpuzama hafi aho ngaho niko mbyumva niko mbizi mwarimu jari cyahaguruka gira yino uyu musore mureba ni umuntu ukomeye buriya sinapfundura n'udushumi tw'inkweto ze aracyari muto ariko ni umwe mu bantu bafitiye akamaro itorero ry'abadivantiste muri iyi minsi uyu ni umwarimu wa muzika muzajya mwumva ibiganiro byo kuri radiyo ry'ibyiringiro bagira amahirwe yo kuryumva akaba anafite na studio ku myaka ye mikeya rero igihe nashakiye amafaranga ariko sinagura na mikorofoni imwe ndagira ngo usuhuze aba bantu kandi mu magambo make ubabwire uwo uri we n'icyo ukora imana nziza kandi ibihe byose abanzi imana ishimye ndabizi neza ko ntari umushyitsi hano ko ndibuka ko tugeze kuza hano mu gitaramo cya cy'ibyiringiro byiza twakora igitaramo hano hepfo turi kumwe ndi kumwe na korari yitwa Angels Mission iturutse muri kasi ndumva hano ari na korari Ambassador amazina yanjye ni mwarimu witwa Jean-Luc
impamvu yongeraho mwarimu nuko nize ibijyanye na muzika ariko bigendanye n'itorero nyine ntabwo ari muzika biraho gushyashya ikindi aba ndi umwizera ku itorero ryo kunyaga nkaba najya mbarizwa muri iyi gurupe yitwa Redenti Iremusikusi akaba ari gurupe ikorera mu ntara ya Rusororo irimo abaririmbyi batandukanye bo mu makorali abarizwa muri iyo ntara ubu ni ku matora atandukanye birumvikana ikindi nyine ndacyari papa mbyirire ubiteganya mu gihe kizaza kuzaba papa kana runaka atari papa mbyirire murakoze cyane utanabivuze turabibona ko ukiri mutoya rero ajya twabakirira abyibagiwe turabakiriye yego muri Yesu rero amazina yacu arahinduka abari ba mama kana akabahita baba mama pasiteri uriya nawe yabaye mwarimu jarepi kubera Yesu wenyine watanze icyubahiro ntabwo ndi bubarambire ndabizi umurenga kuntera amabuye ibi bintu mwabiheruka reka ndabonye ari ubwo banyotewe igitaramo cyo ku isabato ndabizi tugiye kuzinga arubumu y'indirimbo icumi none aha ngaha icyiciro cya mbere Redenti indirimbo eshanu intumwa z'ubushake indirimbo eshanu hanyuma icyiciro cya kabiri ndibuze kubabwira uburyo kiri bugende
Thank you.
Yeah.
Hari Baba no Benshi, Bata Zidya Goh
Oh,